Yes, twongeye kubahereza ikaze kuri ya channel yanyu ya UR Update TV nk'ibisanzwe. Rero tukaba tugarutse kubagezaho icyaba cyateye urupfu rw'uyu musore Diego Jota wari umukinnyi wa ekipe ya Liverpool FC, dore ko mwakomeje mubibona kandi mwamaze kumenya icyamuhitanye ko ari impanuka. Twe amakuru aka kanya twari tuzanye twarayo kugira ngo tubasobanurire cyangwa se icyaba cyateye impanuka yaba yabashije guhitana uyu musore, dore ko yari ari kumwe n'umuvandimwe we Andre Silva, aho bari bari kumwe muri iyo modoka ya Lamborghini ubwo yabashaga kuba yakora impanuka igahita ishya. Amakuru dufite aka kanya biravugwa yuko impanuka yabereye hariya muri Espagne mu mujyi cyangwa se mu ntara ya Zamora, aho bari barimo baratembera bari mu modoka, gusa ntibari bari ku muvuduko ukabije kuko ngo bari bari kugendera ku muvuduko wa 65 cyangwa se kilometero 65 ku isaha. Ntago ari umuvuduko wavuga wari ukabije. Rero ubwo baza kudepansa imodoka, ngira ngo murabizi nyine ugiye kudepansa bisaba kongera umuvuduko. Rero ubwo yadepansaga imodoka yari ibari imbere kugira ngo bayiceho, nibwo imodoka bari barimo yaje kuba yahita iturika ipine. Imaze kuba yaturika ipine ihita irenga umuhanda, baba bakoze impanuka gutya. Ariko gusa imodoka ikimara kuba yaturika ipine yahise itangira gushya ako kanya direct, bityo abandi bari babari inyuma ako kanya nibwo bahise babasha kuba batabaza ati baze bazimye imodoka yari itangiye gushya ako kanya. Gusa byaje kuba iby'ubusa kuko ntabwo bapfuye bajya kwa muganga direct, bahise bapfira aho ngaho kuko nubwo ubutabazi babuhamagaye bugahita buhagera hakiri kare byihuse cyane, basanze deja bamaze kuyihiramo imodoka barayizimya, ariko bibi by'ubusa yari yamaze kuba yashya yose. So rero ni uko ngo byagenze kugira ngo babashe kuba bapfa we n'umuvandimwe Andre Silva. Ni agahinda, ngira ngo isi yakonjeshejwe n'uru rupfu bikomeye cyane. Dukomeze twihangane, dukomeze twihangane cyane cyane abafootballer, birumvikana umuryango we, dore ko yari amaze n'icyumweru kimwe abashije kuba yakora ubukwe n'umukunzi we, bari bamaranye igihe, babyaranye abana batatu. Ntibyoroshye, mukomeze kwihangana. Nuko rero byabashije kuba byagenda.